iyo bavuze Rocky Kimono abenshi bitumva gasobanuye uyu mugabo yakunze gasobanuye kuva mu bwana bwiwe aranaga kubitirwa inshuro nyinshi gusa ntago bigeze bamenye yuko uyu ngo bari gukubita ngareke kureba ibyo byagasobanuye ariko kazamutuguzima we bwose gatangira kumwinjiriza amafaranga Rocky watangiye hebwe 40,000 ku kwezi ubu wageze ku rwego rwo kwinjiza miliyoni nibura 10 ku kwezi akaba afite inzu ye ndetse n'imodoka ye byose akesha umwuga wo gusobanura benshi bavuga yuko uyu mwuga nta mafaranga wubamo cyane cyane abasobanuzi bakora uyu mwuga akavuga ko nta mafaranga babonamo ndetse kari akazi kabi gusa uyu nguwe yabashije kuba yafata akagasobanuye abasha kuba yakabyaza umusaruro ibyo benshi bavugaga yuko bidashoboka ese yabishoboye gute ibyo tugiye kureba hamwe uyu munsi muri iki kiganiro nguhaye ikaze hano ku Kirango TV niba utarakora subscribe kanda subscribe kugira ngo utazacika inkuru nk'izi ngizi utigeze ubona handi mbere yuko dukomeza ariko tugiye kureba hamwe uyu nguyu Rocky ni muntu ki turangiza kureba Rocky ni muntu ki tutubera hamwe uburyo abasha kwinjiza aya mafaranga agera kuri miliyoni 10 buri kwezi Rocky azwi ku mazina menshi agiye atandukanye arimo Rocky Kimono kibaruma kibahana ngombwa nkwe neza abandi biraho n'andi mazina menshi agiye atandukanye yagiye yita muri uyu mwoga bijyanye na filime arimo arasobanura ibyo benshi bamukundira uburyo abayikina muri izo filime arimo arasobanura n'amagambo bavuga n'uburyo asobanura ijambo kurindi nta na kimwe asimbutse ubundi Rocky abasenya kuri Uwizeye Mark yavutse mu mwaka w'1991 avukira ku mihima hani mu mujyi wa Kigali sumubyare twa Gerard nzamarambaho na mama yitwa Immaculee batamuriza akaba ari imfura mu muryango w'iwabo Rocky nubwo yavukiye ku muhima yaje gukura mu gatsata mu karere ka Gasabo ahangaha akaba ariho yakuriye ahantu none akunda kugarukaho cyane muri filimi havuga yuko gatsata ariho umurwa mukuru wa Kigali bituye nuko ariho yakuriye ndetse n'ubu ngubu bivuga yuko ari hagituye Rocky mu bwana bwe yakuze akunda kureba filimi akunda kureba filimi cyane cyane zisobanuye kwikundaga filimi zasobanuye na yanga yakundaga kureba filimi zasobanuye na yanga gusa yagira ku bandi basobanuza kumva yemo aramubeshya uyu musore yakubizwe inkoni nyinshi mu bwana bwiwe azira kureba agasobanuye gusa ntabwo ari bazi ko aka gasobanuye ko kazamuhindura ubuzima yari ibyo agasobanuye arakubitwa ngo akareke gusa biranga biragorana nawe akomeza kugakunda kugeza ubwo byaje kumuviramo akazi ngo akaba ashobora kwinjiza agera kuri miliyoni 10 nibura buri kwezi abikesha umwuga wo gusobanura amashuri abanza yize mu gatsata ageze mu mashuri yisumbuye yagiye kwiga kuri Saint Joseph Kabgayi aho yize agasoreza amasomo y'umwaka w'2012 aza guhita akomereza muri IPRC East aho yize amasomo y'ikoranabuhanga akaba ari naho yasoreje Rocky akirangiza kwiga yese atangiye gushaka akazi nk'abandi bose kugira ngo arebe icyamutunga aha niho yatangiye gukora akazi aho yakoraga akazi k'ijuru yatangiraga ku isaha y'isayine akageza mu masaha ya mu gitondo aka kazi niko yabashe kuba yafata mu mwanya uhagije wo kureba filme agakunda kureba filme zisobanuye cyane cyane za yanga gusagira ku bandi basobanuza kumva imana aramubeshya cyane Rocky ntigeze atekereza yuko azaba nk'umusobanuzi wa filme gusa bitewe n'uko yari azi ururimi akaba ari kumva ibyo filme irimo iravuga akumva ari abandi bari kubeshya gusa yatekereza yuko bari kubeshya kandi akumva yuko abamo umugati cyangwa se aka kazi karimo amafaranga nuko yatekeje kujya muri uyu mwuga wo gusobanura nyuma yo kubona yuko yashobora gukora uyu mwuga Rocky yagejeje kwinjira muri uyu mwuga aho yegera umwe mu wasobanuzi bari bagezweho icyo gihe kugira ngo abashe kuba yamufasha kugira ngo amwinjize muri aka kazi gusa uyu musobanuzi yamuciye intege amubwira ko ari ibintu bidashoboka kuko abona n'ubundi abantu bari muri aka kazi babaye benshi ndetse ko agiye kubagabanya Icyo gihe yabwiye Rocky yuko agiye kugabanya abasobanuzi hafi ya bose agasigaramo bakeya avuga yuko na yanga agomba kumugabanya avuga ati nabo bayanga bose turaje tugabanye Rocky nyuma yo kumva yuko umusobanuzi akunda yizeraga yuko ari ushobora gusobanura filimi bikagenda neza yumvise yuko nawe agiye kugabanywa mu kazi yese atekereza kureka uyu mwuga aba bicitsemo gakeya aya maze igihe kirekire atongera gutekereza kuri aka kazi
Nyuma yuko Rocky avuye muri ibyo gusanura akigira mu yindi mirimo yagiye kuyigira handi, gusara inshuti iwe yaje kumuhuza n'umusobanuzi witwa Yakuza n'uwo rugezweho muri icyo gihe. Yakuza yaje gufasha Rocky amaze kumva yuko afite gahunda yo kuba yakora ibyo gusanura, atangira mutiza studio yiwe. N'ubwo Rocky yavugaga yuko ari ibikoresho byari bihenze, yatangiye amutiza studio yiwe akarecordinga filimi zigiye zitandukanye, aho yagiye akora filimi zigiye zitandukanye, agenda akora filimi nyinshi cyane. Ndetse aho ngaho niho Yakuza yaje gufata izo filimi azishyira bosi we kugira ngo amwumvishe umwana mushyashya urimo uraza muri aka kazi. Aha ngaha yamushyira filimi zose yari yarangije gukora, amushyiramo n'iyitwa Salem Witch Trial. Iyi ngiyi akaba ariyo filimi yakunzwe cyane muri izo filimi zose Rocky yari yasobanuye. Abantu bazaga gufatisha filime bazaga bavuga yuko bashaka filime yitwa Salem Witch Trial yasobanuwe n'umusobanuzi mushyashya. Gusa bose we ntiyabyumvaga bitewe n'uko ngo uyu musobanuzi yari mushyashya, wiyumvaga ijwi rye ritari guceka cyangwa se ritari gucamo neza, ritari gukurura abakiriya. Gusa abakiriya bo bari bamaze kwemera ijwi nubwo ritari rimeze neza. Gusa abadj bo bazaga bavuga yuko abakiriya batumye filime yitwa Salem Witch Trial, akaba ariyo filime Rocky yari yasobanuye. Rocky nyuma yo kubona yuko ibintu arimo arakora birimo birakundwa, yatekereje yuko nta mafaranga ari gukora dore ko ibi byose bikoraga ku buntu, nuko atangira guhagarika gusobanura filime gutyo. Amaze guhitamo guhagarika gusobanura filime, abantu bakomeje gusaba iyo filime Salem Witch Trial. Iyi filime iza gutuma bose yongera kubitekerezaho amusubiza mu kazi, gusa akazajya amuhemba amafaranga 40,000 ku kwezi. Nongere mbisubiremo neza, 40,000 ku kwezi. 40,000 mu kwezi ni amafaranga make, nawe urimo urabyumva. Gusa niyo mafaranga ya mbere Rocky yatangiye gukora muri uyu mwaka usobanura 40,000 ku kwezi. Impamvu mbitinze ho turaza kwigarukaho mu kanya twumva uburyo ki umugabo abashije gufata aya mafaranga 40,000 akayabyaza amafaranga menshi cyane, nyuma yo gukomeza gusobanura filime nyinshi ahembwa 40,000 ku kwezi. Rocky yaje kubona amahirwe mu mwaka 2016 asinya muri African Movie Market, atangira gusobanura filime nyinshi zigiye zitandukanye, ariho yandikiye izina atangira gukundwa n'abantu bose. Filime ya Swan zitangira kugera ahantu hose, ndetse ikiwugara gifata ahantu hose wumva ari Rocky. Aha ngaha niho Rocky yatangiye kwamamara, aramamara kuko na filime ziwe ziramamara. Rocky yakoranye na African Movie Market kugeza mu mwaka 2018 batandukanye, ajya kwikorera aho yaje gufungura icyo yise Rocky Entertainment Company. Yatangiye gukora ibikorwa bigiye bitandukanye birimo gusobanura filime, ufasha abahanzi, ndetse n'ibikorwa byo kwamamaza. Aha yatangiye kubaka brand yise Rocky Entertainment, akaba ariyo brand turi kugarukaho uyu munsi, ituma yinjiza yagera kuri miliyoni nibura 10 buri kwezi. Muri bikorwa byo gufasha abahanzi, Rocky yafashije abahanzi benshi bagiye batandukanye barimo Generous 44, Papa Cyangwe, ndetse n'abandi benshi bagiye batandukanye. Gusa Papa Cyangwe ni yaje gufasha birakunda kandi cyane. Nyuma Rocky Entertainment yaje gutandukana na Papa Cyangwe, urese acinzira ze Papa Cyangwe atangira kwikora na Rocky Entertainment, akomeza ibindi bikorwa bigiye bitandukanye. Nk'umuntu wari uri muri ikorana, Rocky yatangiye gusobanura filime nyinshi zigiye zitandukanye umunsi ku wundi, asobanura filime nyinshi kandi cyane. Gusa aha ngaha ntabwo byamworoheye kuko hajemo n'abapirateri batangira kuzajya bapirata filime, abadesikibana filime bakazihanahana. Aha ngaha byamuteje igihombo, atangira gutekereza yuko ibintu nsasa bigiye kwanga. Rocky nk'umuntu wari utangiye kwikorana yamaraga amajoro menshi asobanura filime nyinshi zigiye zitandukanye. Aha ngaha yakoze filime nyinshi arakundwa ndetse bya cyane. Gusa nyuma byaje guhita bizamo za kidobya, filime ziwe zitangira kuzamo abapirateri, ndetse n'abadesikibano batangira kuzihanahana umunsi ku wundi. Nta muntu wari ukigura filime kwa Rocky, bose barazihanahanaga, bikarangira Rocky ahombye kandi yari aya majoro yicaye asobanura filime. Aha ngaha Rocky niwe wese atekereza gukora website, aho yakoze website yise agasobanuyefilms.com, atangira gushyiraho filime nyinshi zigiye zitandukanye kandi zisobanuye. Ni website yashyizeho kugira ngo ajye abasha kuba yabona amafaranga, cyane ko abapirateri bari bamurembeje, agakora ntabone umusaruro bitewe n'uko babaga bazi pirase bari kuzihanahana, ntabashe ko yabona umusaruro. Website rero yahise ihindura umukino,
Rocky akomeza kwinjiza amafaranga umusubirizo gutyo. Ubu ngubu unyuze kuri website agasonyefilms.com ushaka kureba filime gusa ariko bisaba kwishyura. Aho wishyura ifatanyabuguzi ry'ukwezi ukishyura amafaranga 2700 ukazamara ukwezi kose ureba filime zisobanuye, cyangwa se ukishyura ifatanyabuguzi ry'icyumweru ry'amafaranga 2400 ukamara icyumweru cyose ureba filime zisobanuye. Ahangaha rero niho Rocky yahinduriye umukino, bituma atabasha kuba yatsindwa ngo abe nk'abandi basobanuzi bagiye bavuga yuko muri umwuga nta mafaranga arimo. Rocky baje gukoresha ikoranabuhanga ndetse na internet bigezweho muri iyi minsi murandasi, abasha kuba yakora ikintu kizatuma abasha kubona amafaranga kandi yakoze n'ibikorwa bikagera kure. Ubu ngubu tuvugana umuntu waguze ifatanyabuguzi kuri website agasonyefilms.com niwe ubasha kuba yabona filimi nshyashya Rocky yasobanuye. Mu gihe abadesk bana ndetse n'abandi bose yabageraho nibura hashize ibyumweru bitatu, abantu bari kuri website ni babanza kureba iyi filime, bamara kuyihaga no yamara kubonamo inyungu akaribwo atangira kuyicuruza mu wadesk bana n'abandi benshi bagiye batandukanye. Ahangaha niho Rocky yahinduriye umukino, ibintu byose bihita bisubira kuri zero, atangira kwinjiza amafaranga umusubirizo nta gihombo, abona amafaranga kandi menshi. Tugaruke kuri iyi ngingo ya nyuma y'ahangaha, hari niyo ngingo nyamukuru twashakaga kurebaho. Dushaka kureba uko Rocky yinjiza amafaranga agera kuri miliyoni 10 nibura buri kwezi. Njye ubabwira ibi ngibi ntabwo ngeze ngera kuri konti ya Rocky ngo ndabe amafaranga yinjiza. Gusa imibare ibigaragaza neza, anga tugiye kwifashisha imibare. Imibare iraza kugusobanura neza kandi uraza kunyurwa, uraza kubona neza ukuntu Rocky yabashije kubaka uburyo akoramo amafaranga menshi kandi mu buryo bworoshye cyane, akinjiza agera kuri miliyoni 10 buri kwezi. Reka duhere kuri YouTube channel ya Rocky Entertainment. Ni YouTube channel icaho ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye biri mu buryo bw'igegeranyo gusa bisobanuye mu buryo bw'agasobanuye. Ni ibiganiro bifite umwihariko ku buryo nta yindi YouTube channel wabisangaho hano mu Rwanda, kuko n'umwihariko wa Rocky afite mu buryo asobanura kandi ari kuvuga icyegeranyo ibikungwa na benshi bakamara amasaha menshi bari kureba ibiganiro bya Rocky Entertainment ndetse n'ibyegeranyo bya Rocky Entertainment. Urubuga rwa Social Blade rutwereka ko YouTube channel ya Rocky Entertainment ishobora kwinjiza hagati y'amadolari 817 n'ibihumbi 13 by'amadolari buri kwezi. Ayangaya uyashyize mu manyarwanda ni hagati ya miliyoni 1,050,000 ndetse na miliyoni 16 z'amafaranga y'u Rwanda. Reka tuvuge yuko aya mafaranga ari menshi cyane ko Social Bread ntago ivuga ibintu by'ukuri, ahubwo iragereranya. Reka tuvuge yuko atinjiza miliyoni 16 niba tuvuge yuko iyi YouTube channel ya Rocky Entertainment yinjiza miliyoni 6 zonyine buri kwezi. Ahangaha niho duhita dusobanukirwa neza uburyo cya amafaranga aboneka. Tumaze kubona yuko YouTube channel ya Rocky Entertainment yinjiza miliyoni 6 buri kwezi, noneho tugiye kureba hamwe amafaranga ashobora kwinjira kuri website agasonyefilms.com. Nyuma yo kurebera hamwe amafaranga ashobora kwinjizwa kuri YouTube channel ya Rocky Entertainment, tugiye kureba amafaranga ashobora kuva muri iyi website ya Rocky yise agasonyefilms.com. Nk'uko twari twabisobanuye mbere, ni website ushobora kujyaho ukagura ifatanyabuguzi ryo kureba filime zisobanuye. Ushobora kureba filime ku kwezi ukazajya wishyura amafaranga 2700 cyangwa se ukishyura 2400 buri cyumweru. Twifashishije urubuga Traffic Checker ya Rocky, tubona yuko nibura buri kwezi website ya Rocky Entertainment isugwa n'abantu 25,000 baturutse mu bihugu bigiye bitandukanye biri mu Rwanda, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubudage, Poland, Kenya n'ahandi hagiye hatandukanye. Aba bantu bose baturuka mu bihugu bigiye bitandukanye by'isi bagera mu 25,000 basura website ya Rocky Entertainment. Reka tuvuge yuko aba bantu bose batabasha kuba baraguze ifatanyabuguzi, nibura tuvuge yuko abantu 1,000,000 bonyine ari bo baguze ifatanyabuguzi bakagura ifatanyabuguzi ry'ukwezi. Ubwo urumva niba ari abantu 1,000,000 baguze ifatanyabuguzi ry'ukwezi rigura 700,000, urumva ufashe 1,000,000 ugahita ukuba amafaranga 700,000. Uhita ubona yuko nibura Rocky yinjiza amafaranga agera kuri miliyoni 7 binyuze kuri iyi website
iwebsite yise agasobanurofilms.com ushobora kwinjiza nibura agera kuri miliyoni 7 ubikinishijyanye dufashe kuko ntabwo dufashe muri 2025 dufashemo igihumbi gusa tekereza niyo 2025 ushobora kuba byayigura gusa wenda ntabwo tubizi reka dufate yuko igihumbi cyo cyonyine gishobora kuba cyagura irifatanyabuguzi nkuko nanaye babwiye ntabwo ngeze ndiba muri konti ya Rocky gusa nkuko tuyibonye imari bigaragaza neza nyuko YouTube channel ya Rocky ishobora kwinjiza yagera kuri miliyoni 3 mu gihe website ya Rocky agasonefilms.com ishobora kwinjiza yagera kuri miliyoni 7 z'amafaranga y'u Rwanda aya mafaranga yose yateranyije ahita angana na miliyoni 10 z'amafaranga y'u Rwanda kuko nababwiye yuko Rocky ashobora kwinjiza agera kuri miliyoni 10 buri kwezi gusa aya mafaranga ashobora kuba ari make cyane yuko bishoboka yuko ashobora kwiyongera bituye n'umubare w'abantu baguze ifatanyabuguzi gusa twabibonye yafasha abantu igihumbi gusa hari igishobora gusanga nibura afite abantu benshi barenga n'icyo gihumbi navuze gusa nanone hari ibindi bikorwa ntigeze mvuga Rocky akora birimo nko kwamamaza Rocky ni brand ambassador wa Itel ndetse n'inzoga zigiye zitandukanye zirimo ngufu gin ndetse n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye agenda yamamaza ibyo byose arabihemberwa kandi abonamo amafaranga menshi rero birumvikana yuko Rocky yinjiza amafaranga menshi nibura buri kwezi Impamvu nakoze iyi video rero nta yindi byari kugira ngo nkwereke yuko niba nari hari ikintu ushoboye sho kwakibyaza umusaruro nti hari ikintu ushoboye gerageza ukore ubashe kwakibyaza umusaruro tubonye yuko Rocky yabashije ko yabyaza agasobanuye umusaruro sho kwinjiza magira kuri miliyoni 10 nti hari yindi mpamvu ushobora kuba ufite sho kuba wakora kandi ukaba wakinjiza maya amafaranga icyambere ni ugutekereza ukaba watekereza ikintu sho kuba wakora kishobora kuba cyangwa amafaranga Reka ngushimiye cyane wabanye natwe no ku Kirango TV. Mubwire ngo n'utarakora subscribe, kora subscribe tuzacika video nk'izi ngizi utigeze ubona handi. Ntabyo ki video nanda n'ugeze uyibona. Mwakoze naho utaha.